ugende amaherezo imigambi myiza Imana igufite izasohora. Kureba kumenya ko hirya y'umusaraba amavi yose arapfukama, indimi zose zamenya ko Kristo ari Uwiteka. Muzi ikintu kitwica ni igihe wumva uri wenyine, noneho ukagwana nkaho ushaka kwirengera kandi n'umundi ntacyo akora kuri izo nzitizi. Nubwo bimeze gutyo, itorero riravuga ngo nimukomeze. Umwuka wera atanga ubushobozi bwo kwishima nta gishimishije gihari. Umwuka wera atanga ubushobozi bwo kugira amahoro kandi uri mu mahoro make. Imana hari ubwo izakunyuza aho utumva, uzayigira icyizere ko aho ikujyana ari heza. Twakoze ubukwe n'uriya mukozi w'Imana, twese nta kazi twari dufite, twabagaho mu kwizera. Noneho bene data bangirira imbabazi, baravuga ati rero wakodesheje inzu ihenze kandi ntufite akazi, uzaseba. Barambwira ngo twakuboneye akazu k'ibihumbi 10. Ngiye kukareba nsanga n'akazu kenda nko n'intebe zo muri salo zitakwigwamo. Noneho numva ndababaye cyane pe. Ndababwira bene data, mwari mugize neza kungirira imbabazi, ariko ari 100 simbihembwa n'ibihumbi 10 simbihembwa. Imana twambikanye impeta, ngiye nayo twakoze amasezerano. Nindara mu muhanda tuzarana nayo mu muhanda, ninseba tuzasebana, ninubahwa tuzubahana, sinzava mu nzu. Ndashimira Imana kuva 2004 ntabwo nigeze mbura ubukode, sinasebye pe, kubera ko ngiye nayo twambikanye impeta. Imana n'umufatanya bikorwa wayo, mu byo nyuramwo byose n'umufatanya bikorwa. Emera Imana iyobora intambwe zawe. Hari ukuntu ibireka bigatinda ishaka kuzabirimburana n'imizi, hanyuma wowe urashaka kwiguha ibyaka kanya. Yihorere zikiri gukora. Iyo Imana yemeye kuca mu nyanja itukura, ibigira ngo nugera kuri Yorodani uzakoresha experience yo ku nyanja, uzibuke ko yakamije inyanja ibasha no gukamya Yorodani. Ubunini bw'ikigeragezo nibwo bunini bw'umugisha Imana izaguha. Imana ifite ubushobozi bwo gukemura ibibazo ihereye mu mizi. Iyo nyobye nkamushabuza, nareka kunkunda nakwiye, kandi kinsubizaho Yesu ari, cyane n'ukwibuka urukundo rwe. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nubwo ndakwiriye. Ninde ubwiza bwe bwo mw'ijuru, nzajya ndirimba igiteka ryose, nzajya mubaza ndirimba nyanyi. Yesu nikica kumundishije, nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, nubwo ndakwiriye. Kandi urukundo nirwo rwazanye Yesu kunshunguza urupfu rubi. Koko arankunda ndabizi neza, nanjye ndamukunda ndamushima. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda.
Yesu ashimwe cyane. Ndashima Imana ko impaye ubuntu bwo kubana namwe. Nazanye na madamu abasuhuze. N'abana nari kuba nabazanye nuko bari ku ishuri. Ubwo utanzaza mbazanye. Ndashimira ubutumire mwarakoze mushumba, hanyuma mwagize neza namwe ko mwaje. Ndasaba imbabazi, ijwi ntirimeze neza kubera ikirere, ariko biraza kugenda neza. Reka dusome kuva 14 umurongo wa 13. Kuva 14 umurongo wa 13. 13 na 14. Kuva 14 umurongo wa 13 na 14. Mose arabasubiza ati, mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko abanyegiputa mubonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubagwanire, namwe mwicecekere. Amen. Muri aya magambo harimo amagambo 7. Icya mbere mwitinya, icya kabiri mwihagararire, icya gatatu murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire, icya kane uyu munsi, apana ejo, uyu munsi. Hanyuma ikindi, abanyegiputa mwabonye ntimuzongera kubabona ukundi. Ijambo rya gatandatu, Uwiteka ari bubagwanire. Hanyuma rya karindwi ni uguceceka. Niba wabibasha ntabwo mbizi. Urugendo rujya mu ijuru kimwe n'ubuzima bwacu bwa buri munsi si ahantu hagororotse, cyangwa se ahantu muri kaburimbo. Rimwe tunyura mu misozi, undi tukanyura mu mataba. Uyu munsi uri mu mwuka, ejo intege nke zikaba zaje. Uyu munsi uri umutsinzi cyane, ejo ukaba warashwe. Bibaho mu rugendo rw'agakiza, niko no mu buzima busanzwe bigenda. Nta kintu gisha, ni ubuzima bwa buri munsi. Hanyuma ubwoko bw'Abisirayeli nabo bisanze mu gihe kimeze gutyo. Ntekereza ko bahaguruka muri Egiputa bari bazi ko bahita bagira i Kanani. Hanyuma bisanga hagati y'imisozi ya Sinayi. Imisozi ya Sinayi ifite ubutumburuke bwa kilometero 2285. Hanyuma ku rundi ruhande hari inyanja itukura ifite ubujyakuzimu bwa metero 2000. Inyuma yabo hari abasirikare bakomeye ku rwego rw'Abanyamerika bubu, kuko icyo gihe yari yampire bayoboye isi yose. Hanyuma bari abanyantege nke badafite intwaro. Muri icyo kibazo kiremereye gutyo, Imana irababwira ngo nibakomeze bagende. Bakomereze mu nyanja, burira iyo misozi iresha icyo, bamarika amaboko babasubize muri Egiputa. Ijambo bambwiye kuvugaho riravuga ngo mukomeze mugende. Ntabwo nzi ibintu uri kunyuramo, ntabwo nzi ibyo uhanganye nabyo. Bishobora kuba biruta imisozi ya Sinayi, bishobora kuba biruta inyanja itukura. Iyi nkuru y'Abisirayeli ishobora kugufasha kubinyuramo udasubiye inyuma, urugendo rudahagaze. Nubwo bimeze kuriya bimeze, nimukomeze mugende. Mu kinyejana cya 21 harimo ibintu byinshi bigoye, byinshi bigoye. Harimo ibimenyetso bibanziriza Yesu kugaruka. Abamama bari hano, ibyo ngiye kuvuga ntekereza ko ari bubyumve neza. Gutwita amezi 9 biravuna pe, cyane cyane mu mezi 3 abanza haba hari mwirekwe bivunanye. No hagati muri urwo rugendo bisaba kwitwararika. Ariko hari umunsi ugoranye, umunsi w'ibise. Nari mvuze ngo ibise, umunsi umwe nagiye kwa muganga, hanyuma nyobera ahantu, sinari mva ahantu sinari mpazi. Noneho nyobera mu cyumba ababyeyi biteguriramo kubyara. Ibintu nabonye ntabwo bivugika. Igiseke cy'umuntu akurira urukuta nta maesikariye ariho. Igiseke cy'umuntu agatukana yarariga burogera.
igiseke igihe umuntu akarahira ko imbere y'Imana atazongera. Birasa nk'aho itorero uyu munsi turi mu bise byo kugaruka kwa Kristo Yesu. Hari ibintu biri ku muvuduko uri hejuru, ariko nubwo ibise bimeze nabi, nanje kukubwira ngo komeza ugende. Nta mpamvu yo guhagarara, kubera impamvu ndi bubabwire. Bimwe mu biri kubaho ubu, hari ubusambanyi bukabije. Iyo tuvuze ubusambanyi, pornography, ubutinganyi, ntabwo nkunda imibare, hanyuma hano turi mu rusengero ntabwo ndi bubikore, ariko hano mbajije umuntu utarareba pornography hano, humura ntabyo ndi bubaze. Imana ishimwe ko na telefone iriho kode, ko hari umunsi bizagukoza isoni. Nye mu magurupe menshi ya WhatsApp hari ukuntu bicika umuntu bigahita bigwa nko muri groupe, akavuga ngo mumbabarire ngo ni umwana. Uwo mwana bikuye he koko? Abana baragowe. Ndabizi neza mu bantu bicaye aha, tubajije umuntu utarareba pornography, twasanga uwo mubare ari wo muto, kubera ko hari inkuru yasohotse ku gihe.com ivuga ko u Rwanda rugwa 29 mu kureba pornography cyane. Iyo nkuru ndabizi ko namwe mwayibonye ku gihe.com. Ubusambanyi bumeze nabi. Birasa nkaho ku mbuga nkoranyambaga hari ubukangurambaga buvuga ko gutunga umugabo umwe bitagezweho. Abagabo bo barasonewe. Muribuka inkuru imaze iminsi ya Baltazar. Inkuru ya Baltazar, comment nyinshi zaravuga ngo erega abagabo nibyo bakora, ngo ahubwo igitandukanye nuko batafashe video. Birasa nkaho bitatunguye abagore ko abagabo bakora ibimeze bityo. Ubusambanyi bumeze nabi, hanyuma hakiyongeraho ubutinganyi, aho ibihugu bikomeye bibyemera ku mugaragaro bikabihatira n'abandi kugenza gutyo. Nubwo bimeze gutyo, itorero riravuga ngo nimukomeze. Hanyuma ikindi kiri nagereranya na ya misozi na ya nyanja no gusenyuka k'umuryango. Umuryango uri gusenyuka kuruta uko twese tubitekereza. Ibihugu biteye imbere, Amerika igeze kuri 45% ya divorce. Swede yatuzaniye ubutumwa bwiza, igeze kuri 50% ya divorce. Ukraine igeze kuri 75%, Portugal igeze kuri 95%. Hanyuma mu karere k'ibiyaga bigari yo haburanywe imanzi 10, hafi enye zose ni za divorce. Birasa nkaho kubona urugo rukomeye ari nk'igitangaza. Ikibi kirimo ni iki? Nuko urubyiruko rumaze kwiheba kubera kuvukira mu miryango ifitanye amakimbirane cyangwa se yatandukanye, bakavuga ngo gushaka ntibifite igisobanuro. Ariko njye naje kubabwira ko ingo nziza zibaho, urugo rwiza rubaho. Ikindi gihangayikishije kuri ubu ni intambara. Mu bihugu 195, ibigera kuri 92 byose bifite intambara, zifite amakimbirane y'imipaka n'ibindi. Ariko no muri ibyo Bibiliya iravuga ngo nimukomeze mugende. Mu minsi ishize hadutse ibyorezo byari bihasanzwe, ariko noneho bifite umuvuduko uri hejuru. Covid yadusize habi, hanyuma haza icyorezo cy'inkende, n'ubu biracavuka n'ibindi. Ikindi gihangayikishije kuri ubu ni uburere bw'abana buri kwanga. Ababyeyi benshi bafite agahinda. Wa mugani, iyo tuje hano dukwiye kumenya n'iki cyo gusengera. Dukwiye kuba tuzi ko muri iki gihe uburere bw'abana burahangayikishije, kubera ko harimo ibintu ntashobora kuvugira hano. Ikindi ni ubukungu buri gusubira hasi bikabije. Abakire barushaho gukira ku isi cyane, abakene bari kujya mu mwobo. Ku isi niko bimeze. Abakire bari gukira cyane, abakene nabo kubona ifunguro ry'umunsi bisigaye bikomeye. Ariko no mu gihe kimeze gutyo, nabwo Bibiliya iravuga ngo nimukomeze mugende.
ikindi gihangayikishije ku isi gikomeye ni ihungabana. OMS ivuga ko iyo ubonye abantu 5 bari hamwe, 2 bose baba bagwaye mu mutwe. Iyo ubonye abantu 5 bari hamwe, 2 bose baba bagwaye. Ni imibare iteye ubwoba. Ihungabana rimeze nabi. Abantu bari kwiyahura ku muvuduko utigeze ubaho. Hanyuma ikibabaje no mu rusengero naho abantu bariyahura. Mperuka kubwiriza ahantu nashaka kuvuga izina, muri ico cyumweru cyari cyashize hari umuvugabutumwa yaje ahagarara nk'amagaze arigisha aranahanura atasha ariyahura. Birababaje kuba umuntu ari mu rusengero aho Yesu arahurira imitima ariko akabaho arushi afite ibitekerezo byo kwiyahura. Iyo mperuka guhura n'urubyiruko batari benshi, ariko nabonye imibare y'abafite ibitekerezo byo kwiyahura muri urwo rubyiruko rwa Gikristo, nabwo numva ngize ubwoba. Ihungabana rimeze nabi kandi biranumvikana. Uzi gushaka umugabo, uzi ko azasimbura musaza wawe na papa wabuze, akaba byose, ugahita ushaka umugabo aseka ari uko yibagiwe. Uzi gushaka umugore, uzi ko azasimbura bashiki bawe na mama wawe wabuze, hanyuma ugahabwa keya, ugahita ushaka umugore w'umunyamahane uvugira mu cumba no muri salo no muri koridoro, donc ubera hose icyarimwe kubera amahane menshi. Agahinda gakabije sinavuga ngo gafite ishingiro, ariko ibyo tunyuramwo rimwe na rimwe ntibikwirwa mu mutwe. Ikindi nakarengane k'itorero. Turashima Imana ko turi gusenga imiryango ikinguye, leta ibyemera, ariko Nigeria siko bimeze. Abakristo bashize, iterabwoba rimeze nabi. Sudani na hano haruguru Somalia bimeze nabi. Aya mahirwe twe tuyafite twenyene, hanyuma nimutayakoresha neza, sinzi, ntabwo dukwiye guhega ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa. Nubwo ubona wagize amahirwe yo kuba mu iteraniro nk'iri, gerageza ukonsome byinshi bishoboka. Nge nakuriye mu giturage, hari abantu bitwa abavumvyi, abantu baza kuvumba, bagendana imiheha. Yakura y'umuheha, yakurura agakurura nka litiro 3, kubera ko yarazi ko ari batari bumwongera. Nugira amahirwe ukagera nk'aha twageze, gerageza ukurure byinshi bishoboka, ejo bishobora kudashoboka. Hanyuma ikindi duhanganye naco n'ubuyobe. Matayo 24 haravuga ngo mwirinde hatagira umuntu ubayobye. Bamubajije ibimenyetso bigaragaza ko agiye kugaruka. Ikintu yagarutse inshuro nyinshi ni ubuyobe. Ntabwo ndi buvuga ubuyobe buri muri uyu mujyi, namwe murabuzi. Hanyuma ikindi ni iterabwoba rikabije ku isi. Hari iterabwoba ku isi, ibihugu byinshi birimo guhangana n'iterabwoba, kandi buri munsi biravuka. Babagwanye Afghanistan bakajya Nigeria, babagwanye Somalia bakajya muri Congo. Ku isi hari iterabwoba, kandi ibyo ntabwo tuzi ko abo bihiga ba mbere ari Abakristo. Dukwiye kuba tuzi ibyo duhanganye nabyo. Ubwo wakora liste ndende kuruta ibi navuze, ni byinshi kuruta ibi, nawe ufite ibyo uhanganye nawe ku giti cyawe. Ubwo simvuze ingwara. Abantu benshi bafite inkuru mbi babwiwe na muganga, tugusanzemo diabete, tugusanzemo kanseri, ufite umuvuduko, tugusanzemo. Ibyo abantu babasanzemwo ni byinshi, ariko Imana ishimwe ko turi ahantu aho Bibiliya ivuga ngo bazarambika ibiganza ku bagwayi bakire. Rimwe na rimwe dukeneye ibiganza birimo umuti bishobora gukiza ingwara, kubera ko ingwara zimwe na zimwe kwa muganga ntizivugwa, ariko nitugira kwizera ubuntu bw'Imana buzatubaho, hanyuma twirukana ingwara. Niki dusabwa kugira ngo tubashe kunyura muri izi nzitizi? Bibiliya yatubwiye ngo nuko mukomeze mugende. Icambere dukwiriye gukora cyangwa se icyo dusabwa, dukwiye kwiringira Imana kuko nizi ico yabikoraho. Dukwiye kwiringira Imana kuko nizi ico yabikoraho. Imana
hari ubwo izakunyuza aho utumva, uzayigirira icyizere ko aho ikujyana ari heza. Umugambi mwiza iraca ufite ku itorero. Hari ahantu nasomye hamfashije, Bibiliya avuga ngo Yesu yarengeje amaso umusaraba, abona ibyishimo byamushizwe imbere. Ntabwo dukwiye kureba ku musaraba, dukwiye kureba kumenya ko hirya y'umusaraba amavi yose arapfukama, indimi zose zamenya ko Kristo ari Uwiteka. Hirya y'inzitizi uri guhura nazo nukomeza ugende, amaherezo imigambi myiza Imana igufiteho izasohora. Ntabwo ukwiye kwita ku isoni z'umusaraba, ejo ni heza kuruta uyu munsi. Cya kabiri, emera Imana iyobora intambwe zawe. Iyo bivuze ngo emera Imana iyobora intambwe zawe, ubwo bivuze ko Imana ari umufatanyabikorwa wawe mu byo unyuramo. Muzi ikintu kitwica ni igihe wumva uri wenyine, noneho ukagwana nk'aho ushaka kwirengera, kandi n'ubundi ntacyo wakora kuri izo nzitizi. Hari inyanja itukura, hari amagare ya Farawo n'abasirikare batoranijwe, hari imisozi ya Sinayi. Ubwo urabigenza ute? Wakwiringiye Imana rimwe na rimwe wumva ari wowe ugiye guseba wowe. Twakoze ubukwe n'uriya mukozi w'Imana, twese nta kazi twari dufite, twabagaho mu kwizera. Noneho bene data bangirira imbabazi, baravuga ati rero wakodesheje inzu ihenze kandi ntufite akazi, uzaseba. Barambwira ngo twakuboneye akazu k'ibihumbi 10. Ngiye kukareba nsanga na akazu kenda nko n'intebe zo muri salo zitakwigwamo. Noneho numva ndababaye cyane pe. Ndababwira bene data, mwari mugize neza kungirira imbabazi, ariko ari ibihumbi 100 simbihembwa, n'ibihumbi 10 simbihembwa. Imana twambikanye impeta, ngiye nayo twakoze amasezerano. Nindara mu muhanda tuzarana nayo mu muhanda, ninseba tuzasebana, ninubahwa tuzubahanwa, sinzava mu nzu. Ndashimira Imana kuva 2004 ntabwo nigeze mbura ubukode, sinasebye pe, kubera ko ngiye nayo twambikanye impeta. Imana n'umufatanyabikorwa wayo mu byo nyuramo byose, n'umufatanyabikorwa. Emera Imana iyobora intambwe zawe. Ubwo bwibone bwo kumva ari wowe uri busebe, ari wowe bavuze, nyene niba ari wowe uzanaseba, ariko niba uri kumwe n'Imana musebanye ntacyo bitwaye, mwubahanywe nabyo bizaba ari byiza. Hanyuma ku bwayo izabyikorera, ntashatuma izina ryayo ritukwa. Cya gatatu, Imana ifite ubushobozi bwo gukemura ibibazo ihereye mu mizi. Imana ifite ubushobozi bwo gukemura ibibazo ibihereye mu mizi. Twe turashaka ko Imana, ubwo ni kuva 14:4 haravuga ngo ndanangira umutima wa Farawo abakurikira, hanyuma nziheshereza icubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose, Abanyegiputa bamenye ko ndi Uwiteka. Hari ukuntu abireka bikadukurikira, none twe tugatangira kuvuga amagambo atari meza, ariko abashaka kubirimburana n'imizi. Hari ikindi cyari cyabanje, muribuka igihe Mose yamanuka muri Egiputa, ikimenyetso gikomeye yari afite yari inkoni yahindutse inzoka. Noneho abwira Farawo, aramubwira ngo rekura abantu bataha. Avuga ati ariko kunkanga, kwanza wowe uri umukrimineri, hano wahavanye dosi, wishe umuntu, ahubwo urankangisha ikubundi, Uwiteka niki yaguhaye? Ahita ashira inkoni hasi, ihinduka inzoka. Farawo ahita ahamagara abarozi bo mu burasirazuba, bari bahagarariwe n'uwitwa Yane, no mu burengerazuba bahagarariwe n'uwitwa Yambure. Nabo baraza bashira inkoni zabo hasi, zihinduka inzoka. Inzoka zitangira gukina. Hanyuma ntekereza ko bikiraho Mose ubanza yaravuze ati yaranshutse nemera gushukika, nabonye mpaza kuzahava. Ntabwo yagize uburakari, irasama irazitoragura zose irazibika. Muzi impamvu Imana yemeye ko nabo bahindura inkoni zabo inzoka? Ubundi uburozi bwabo bwose babugendana mu nkoni, yagira ngo ibufatire icyarimwe, kuko ibimenyetso bikurikiyeho baravuga ngo ntaco twabikoraho, biri mu rutoke rw'Imana. Hari ukuntu ibireka bigatinda ishaka kuzabirimburana
n'imizi. Hanyuma wowe urashaka kwiguha iby'aka kanya, yihorere izikiri gukora. Icya kane,